Yeah. Good morning, good afternoon, good evening, aho muherereye hose, haba mu Rwanda, haba ibwota amasimbi, ahatandukanye hose mukurikiranira The Trending 250 ya channel yanyu mukunda cyane. Kwebwe tubagezaho amakuru ari hot kandi ari trending inaha mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Tukaba tubagezaho amakuru ya entertainment, sports ndetse na politics n'amakuru atandukanye yo hirya no hino. Tukaba cyane tunabagezaho utuntu tw'udukoryo twiza cyane tubera inaha ihacu ku muhanda. Ikindi tubagezaho cyane kuri The Trending 250 tubagezaho na top 10 ndetse na top 5 ibintu bigezweho bitewe n'urutonde twabakoreye. Aka kanya rero tugezemo ni kakanya kitwa ku mihanda. Ni ku mihanda tugiye kubagezaho tubabwire ibyaranze iki cyumweru, haba aho dutuye, haba aho tugenda, haba aho dukorera ndetse na haba kuri social media, aho duhurira kuri Twitter, YouTube, WhatsApp, yes, Snapchat ndetse na Instagram, ku social media atandukanye akoreshwa cyane n'abanyarwanda. Rero aho uherereye hose udukurikiranye ukaba utari wakora subscribe, ugira uyikore, ukandeho ahantu hasi umutuku mpaka habaye umweru, hanyuma ukande no kukazogera, hanyuma ukande na like, usharinge ndetse na video yacu uyihereze inshuti n'abavandimwe bawe. Rero mwagize weekend nziza, ndakeka mwagize weekend nziza. Harabagiye mu tubari barasepera, harabagiye mu nsengero barasenga, harabagiye ahanshi hatandukanye baganira n'inshuti ndetse n'abavandimwe, dore yuko iyi weekend ubundi kenshi ari iminsi yo kuruhuka ndetse n'iminsi yo kugira ibyishimo n'umuryango. Kwebwe rero The Trending 250 kwebwe twari turi busy, turiho turabashakira utuntu kwa turiho turatrendinga muri iki cyumweru, utuntu twagiye tuka outbreakinga internet inaha iwacu mu Rwanda, tugatuma mu Rwanda abantu bose bahaguruka bagakanura bakavuga ati ibi n'ibiki biriho birabera mu Rwanda, n'ibiki biriho biraba mu buzima bw'abastar, n'ibiki biriho biraba mu Rwanda muri rusange. Mbere yuko dutangira rero muri iki cyumweru rero turagira ngo tubabwire yuko ikintu cyabaye kirenze kugira ngo kuva mu mwaka wa 2004 mwaka wa 2005 muri iyo myaka umuntu wigaga muri primaire, ngira ngo nta mwana utarigeze koresha ikaye yari iriho Jimmy Gatete, ikaye yari iriho Jimmy Gatete, rutayizamu wa mbere w'abanyarwanda, rutayizamu w'Amavubi watsindiye ibitego by'agahishya, gutsinda ibitego byinshi cyane, adufasha kujya mu gikombe cya Afrika ubwo twakubitaga Uganda tukayitsinda. Ubwo Jimmy Gatete yari yamaje no gukomereka akaza kudutsindira Uganda. Icyo ngicyo ni ikintu abanyarwanda tuzigera twibagirwaho Jimmy Gatete. Jimmy Gatete rero kuba ari legend ibyo ntabwo nabigarukaho, ahubwo icyo nagarukaho nuko yari amaze imyaka myinshi cyane atagaragara mu Rwanda, ataragaruka mu Rwanda, dore ko yiberaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko abantu bakajya bibaza impamvu Jimmy Gatete atageza mu Rwanda, impamvu atajya agaragara muri football yo mu Rwanda, abantu bikabayobera. Ariko kuri ubu ngubu muri uyu mwaka wa 2022 mu kwezi kwa 10 nibwo Jimmy Gatete yaje mu gihugu cy'u Rwanda, ubwo yazaga mu nama cyangwa se mu ihuriro ryari ryakozwe na FIFA, yari ryakozwe n'abavetera bose ku isi bihurije hamwe kugira ngo bategure igikombe cy'isi cy'abavetera cyangwa se cy'abahoze bakina football. Iki gikombe rero kikaba giteganyijwe mu mwaka wa 2024 aho hazahura aba legend, abantu bahoze bakina football bagakora amatimu y'ibihugu bakaza gukinira inaha mu Rwanda, bazakita igikombe cy'isi cy'abahoze bakina football cyangwa se cy'abavetera. Rero ni muri urwo rwego Jimmy Gatete yagarutse inaha mu Rwanda, akaba yaraje mu nama y'imyiteguro y'icyo gikombe cy'isi. Bikaba rero yarabaye n'ikintu cyo guprofitiraho ko yaje guhura n'abayobozi bakomeye cyane hano mu gihugu ndetse n'abanyamakuru bakomeye muri sport, dore naho yaje kugaragara ari kumwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rero Jimmy Gatete byabaye ibyishimo cyane kuba abantu barongeye kumubona inaha mu Rwanda, ndetse bibi byishimo cyane baravuga ati bishobora kuba ari urufunguzo rwo kuba yadufasha gushyira football yo mu Rwanda ku murongo. Rero ni mu bimwe byaranze kino cyumweru. Rero muri iki cyumweru turangije ni nabwo habaye inama ya Youth Connect. Inama ya Youth Connect ikaba yarahuje urubyiruko rusaga ibihumbi 10, ibihumbi 9 birugenda kugera ku bihumbi 10, rwaturutse imihanda yose ya Afrika, rwari ruje kwiga ndetse dukiga no ku cyaba iterambere cyangwa se icyateza iterambere Afrika biturutse mu gushyigikira urubyiruko. Mu byabaye rero muri iyo Youth Connect habaye mu tuntu twinshi dutandukanye, kuko ibyo turi gufokasingaho cyane mu byerekeranye entertainment yabaye muri Youth Connect. Icyabaye cyane kigatangaza n'abantu ni nk'icyo twakita clone ya dinosaur. Dinosaur akaba ari inyamaswa zabayeho cyane mu myaka ya kera cyane mbere yuko abantu baba ku isi, ariko zikaba zaraje kugira gute, zaraje gushiraho. Rero iyo dinosaur ikaba yaragaragaye muri Youth Connect muri Kigali Arena aho yari yabereye, akaba ari clone cyangwa se nk'ikirobo bakoze
kugira ngo cyende gusa nka dinosaur zahozeho kera. Ikaba yari ifite message ivuga ngo don't choose extinction, cyangwa se ntuzemere ibura cyangwa se izimira ry'ikiremwa cyangwa inyamaswa runaka. Ibya dinosaur yo muri Youth Connect abantu bakomeje kubona cyane, yaranabyinnye agira ngo tuvido twagiye dushikana benshi mwaratubonye. Ibyo ngero reka tube tubivuye, ahubwo reka tuze kuvuga ku gitaramo cyari cyateganijwe muri Youth Connect. Bari bavuze yuko ari igitaramo kizaba kuri tariki 14 hari ku wa gatanu z'ukwezi kw'Ukwakira 2022. Iki gitaramo kikaba cyari Youth Connect Delegates Concert. Iki gitaramo kikaba cyari cyatumiweho abahanzi bakomeye b'inaha mu Rwanda, Chris Easy, Bruce Melody, abahanzi nka Ariel Ways, abahanzi bakomeye ndetse n'umuhanzi w'icyamamare umuhanzi w'icyamamare ukomeye cyane muri reggaeton ndetse na Afrobeat w'umunyanigeriya bita Pato Ranking rero yari yatumiwe muri iki gitaramo cyari bubere mu Intare Conference Arena. Kikaba cyari bwitabirwe n'abantu nyine batandukanye. Iki gitaramo rero cyaratangiye kiraba bisanzwe rwose, nta ngorane na zimwe zabaye, ahubwo icyabaye cyari kirenze nuko Pato Ranking rero abantu baramusetse bavuga ati Pato Ranking ashobora kuba yanahiye, kubera yuko iki gitaramo rwose byagaragaye yuko habonetsemo abantu bake. Kuba abantu bari babaye bake, ntabwo babaye bake ku gihe abanyarwanda baririmbaga, ahubwo babaye bake igihe Pato Ranking yari yagize stage. Pato Ranking yagize stage ahagana mu masaha ya 5 bishyira mu masaha 6 ya tariki 14 z'ukwezi kw'Ukwakira 2022 ubwo hari ku wa gatanu niko nababwira. Icyo gihe rero Pato Ranking yageze kuri stage, abantu bari bahari ntabwo bageraga ku bantu ijana, menya niba baranarengaga ntabwo bageraga kuri desa, bari bakeya cyane. Ariko mbere yaho Bruce Melody performinga, Chris Easy performinga, Ariel Ways performinga ndetse n'abandi bahanzi benshi batandukanye mu Rwanda. Bigaragara yuko umubare wari uhari wari umubare ushobora kugaragara gusa utafite ikibazo te, ariko amasaha yageze akuze bisanga Pato Ranking yisanga ariho araririmbira abantu barwa. Abaravuga ati Pato Ranking ko ari umuhanzi ukomeye, ko ari umuhanzi urenze, ni umuhanzi uri international, ni umuhanzi ufite views arenze, ni umuhanzi ufite izina rikomeye. Ibyo ntabwo twari tubitindaho. Pato Ranking igitaramo nk'iki abaririmbiye abantu bangana kuri yabigenze gute? Abantu ibiruhare rumwe barushyira ku bantu bategura ibitaramo, bavuga ko umuntu wateguye kiriya gitaramo ntabwo yagikoreye marketing ihagije. Abandi baravuga ati kiriya cyari igitaramo gikenewe abantu bari bagiye muri Youth Connect. Baravuga ati ntabwo cyari igitaramo kiri open ku bantu bose, ku buryo buri muntu wese yakitabira. Gusa nyine ibyabaye Pato Ranking yaraperformance nta kundi yari bubigenze, ariko ibyo byari baye mu bintu bitangaje cyangwa se biba mu kantu twavuga ati ni akantu gakomeye karanze iki cyumweru, kubera yuko kubona umuhanzi nkuriya nka Pato Ranking aba ari experience mbi ku muntu w'umuhanzi kuba yagenda akaririmbira abantu mbarwa, abantu bakeya cyane. Tubibara nkaho yahiye, kandi hari nka message ibigaragaza, especially kuri audience cyangwa se kubagombaga kwitabira igitaramo ndetse no ku muhanzi we muri rusange. Yes, gusa nyine igitaramo cyabaye neza, Youth Connect iba neza, iza kurangira kuri uwa gatandatu tariki 15 z'ukwezi kw'Ukwakira 2022, iza kurangira neza amahoro. Hari habayemo amapari menshi atandukanye, ariko ko kantu niko kantu k'ingenzi kabaye muri entertainment ya Youth Connect. Bigaragara yuko Pato Ranking yahuriyemo n'ibyo twakita ibyago. Yes, reka rero dukomeze mu bindi bintu byaranze kino cyumweru. Muri mu bintu byaranze kino cyumweru ni video yakozwe n'uwo twita Murungi Sabe nyiri Isim TV, akaba ari YouTube channel ikomeye naha mu Rwanda, ikaba inyuzaho ibiganiro, especially ibiganira ku bastar ndetse bikaba binaganira kuri aspects zitandukanye cyangwa se ku ngingo zitandukanye, ariko twebwe dufokasinga ku bastar especially cyangwa tureba ku bastar cyane. Rero ikintu cyabaye rero, hari hashize imyaka hafi nk'ibiri cyangwa se umwaka umwe gutyo, bivugwa yuko umuhanzi twita Cyusa Ibrahim akaba ari umuvukanyi wa Stromae akaba ari umuhanzi ukomeye ku rwego rwo hejuru, akaba ari umuhanzi ufite amaraso y'amanyarwanda ndetse n'ay'amabirigi, dore yuko mama Stromae niwe ndavuga mama Stromae akaba ari umubirigi, ndetse papa we akaba ari umunyarwanda. Ngo papa rero wa Stromae akaba ari nawe ubyara Cyusa Ibrahim. Rero Cyusa Ibrahim akaba avukana na Stromae kuri papa. Rero Cyusa Ibrahim akaba ari umuhanzi wa gakondo, akaba ari umuhanzi ufite izina muri gakondo yo mu Rwanda, akaba ari umuhanzi nanone ku rundi ruhande ukunzwe, dore yuko n'abakobwa benshi bavuga ati Cyusa Ibrahim ni umusore kabisa ugaragara uri fit. Cyusa Ibrahim rero mu minsi ishize ndetse mu minsi ishize yaje kugaragara mu rukundo n'uwo twakita umukecuru umukecuru Comtel, ariko ni mukuru arusha imyaka Cyusa Ibrahim, bamwita Janine Nowak. Uyu nguyu rero akaba ari anti uwo twita Miss Naomi cyangwa se Ishimwe Naomi wabaye Miss Rwanda 2022
2020. Yes, rero uyu nguyu Janine Nowak akaba yaragiye mu rukundo na Cyusa Ibrahim, gusa byatangiye abantu babona amafoto yabo, babona ama live yabo, bakavuga ati aba bantu bitebye abo, bakavuga yuko ari ubushuti busanzwe bya bindi ntamwe mumenyera, ariko nyuma yaho baje kubyerekana babishyira ahagaragara, barasobanura ati twebwe turakundana. Cyusa Ibrahim aravuga ati I believe in love, njye nizerera mu rukundo, kuba nakundana n'umuntu ndusha imyaka ibyo ntacyo bivuze, ati mwese muzakorwa n'isoni umunsi tuzaba twibanira mu rugo ari umugore wanjye, nk'uko Emmanuel Macron perezida w'Ubufaransa nawe afite umugore umuruta kure cyane w'umukecuru. So ibyo ngibyo rero byanyuzeho igihe kinini, ntabwo aribyo tugiye kugaruka, ahubwo muri iki cyumweru ikintu cyaje kuvugwa cyane, byaje kuvugwa yuko ni audio yabaye leaked nyine irasohoka ya Janine Nowak, ubwo yari yakoreye audio ari kubwira Cyusa ati ibyanjye nawe birangiriye ahangaha, ibyo twari twarapanze birapfuye, ndiho ndatsindwa cyane, ibyo nari ndimo birarangiye, ati niba ushaka ko naniyahura ibyo ngibyo ntabyo ubonye, ngenda ntandukanye nawe, ntuzo unyibagirwe mu buzima bwawe, unyibagirwe unsibe mu mutwe. Rero uyu nguyu Janine Nowak yakundanye na Cyusa Ibrahim, abantu nyine babyibazaho igihe kinini, baza no mu myaka ishize mu minsi ishize, twabana nka mu mezi ashize, Cyusa Ibrahim yari yatangaje ko we na Janine Nowak bateganya kuzabyara umwana bakoresheje technology, ariko abantu bakibaza ati technology bari bukoreshe yari ko Cyusa Ibrahim ubwe afite umwana, ndetse na Janine Nowak nawe akaba afite abana babiri we yabyaye mbere. Rero Janine Nowak mbere yuko abantu bamuvuga mu rukundo na Cyusa Ibrahim yari afite umugabo uri mu myaka 80, n'umugabo mukuru. Rero bivugwa yuko kugira ngo Janine Nowak aze kubana na Cyusa Ibrahim byamusabaga kubanza agashaka divorce n'uwo mugabo, hanyuma iyo divorce yamara kuba Cyusa Ibrahim bakajya babana. Cyusa Ibrahim rero we yakomeje gutangaza yuko ubukwe bwabo cyangwa se kwitegura kubana kwabo kwari kuri hafi, bateguraga kubana, dore yuko yari yanamuteguriye indirimbo yitwa Uwanjye. Mbere yuko iyo ndirimbo iza gusohoka, Cyusa Ibrahim avuga ko muri video hazasohokamo Janine Nowak, ariko nyuma yaho kubwa abantu biradutangaza, nyuma yaho isohoye ejo bundi muri kwezi kwa 9 akayisohora muri video harimo mu video Vixen witwa Linda. Abantu biradutangaza tuyoberwa ibyabaye, ariko Cyusa Ibrahim niyaza gusobanura impamvu Janine Nowak atari wagaragaye muri video yari yatuye umukunzi we, niko twabyita. Yes, kuko yari yanabyivugiye yuko iyo ndirimbo yitwa Uwanjye yari yayituye wo ngo Janine Nowak akaba ari nawe mukunzi we. Yes, abantu rero baje gutangazwa n'iryo tandukana ryabo rya Janine Nowak ndetse na Cyusa Ibrahim. Abantu bamwe babishyira ku ruhande rwa Cyusa Ibrahim, ati Cyusa Ibrahim buri afite amakosa akomeye yakoreye Janine Nowak, cyangwa se afite ubundi ubujiji yagize, dore ko n'abantu kuri Twitter bagiye babivuga ati umusore nk'uyu ashobora kuba yaragize ubujiji. Abandi bakavuga ati Janine Nowak ashobora kuba yarabaye kwa kundi uba mu rukundo ariko ukagera ukarurambirwa ukumva waruvamo. Abandi rero bazi kwanaliza cyane ibintu bya entertainment, dore ko baba bakurikiranye amakuru, especially nakanga kuri The Trending 250 bakurikiranye amakuru y'aba bastar. Twaje kubona yuko Janine Nowak yari yari gutegura ino divorce ndetse n'uno mugabo, ariko urumva hari imibare ashobora kuba yarabaraga avuga ati nintandukana n'uno mugabo turagabana umutungo, nsigarana ibi n'ibi, noneho nanjye nze guhindukira nze kwibanira na Cyusa Ibrahim. Mwibuke neza yuko Cyusa Ibrahim yigeze kwerekana inzu y'agatangaza yari arubaka, ariko abantu barakomanta bati mu bushobozi bwa Cyusa Ibrahim ntago yakubaka inzu imeze kuriya, iriya nzu irimo iraba sponsored cyangwa se ubufasha arimo arabuhabwa na Janine Nowak. Rero abantu nuko ngoko bashyiriyeho umunzani Cyusa Ibrahim, ariko bigaragara yuko ku bantu nyine bareba cyane banariza urukundo rwari rurimo akantu kitwa ifaranga. Rero Janine Nowak abantu bavuga yuko urubanza rwa divorce ndetse n'uwo mugabo, urubanza rwa divorce ye n'uwo mugabo bahoranye imyaka isaga 80, bivugwa yuko ishobora kuba yarafailinze. Bigaragara yuko Janine Nowak iyo divorce yateguraga ishobora kuba yaratsinzwe, akaba yaratsinzwe mu rukiko, divorce ntaba kiyihawe, hanyuma akahita wenda hariho nandi makosa twebwe tutari twamenya, bikahita afata decision yuko baza gutandukanya. Cyusa Ibrahim rero ntabwo yari yavuga, nta nkuru yari yatangaza, nta kintu yari yavugaho kuri iri tandukana ryabo hagati ye ya Janine Nowak ndetse nawe bakundanaga igihe kinini. Ubwo ngubwo bamwe barahiye mu bitaramo, abandi baterwa indobo, n'ibintu byinshi byagiye bitandukana byabaye muri iki cyumweru gishize turangije.
ku bindi twasorezaho muri iki cyumweru byabaye muri entertainment especially ni inkuru y'agahinda, ni inkuru y'akababaro yabaye ku muhanzi ukomeye inaha uri kuzamuka neza witwa Afrique rero akaba yarapfushije mukuru we, bikaba byarabaye kuri uyu wa mbere w'iki cyumweru turangije, aho mukuru we yaje kwitaba Imana azize impanuka. Rero baje kumushyingura muri iki cyumweru arashyingurwa. Urumva ni inkuru y'akababaro yabaye kuri Afrique rero byari ibintu bikomeye, byari ibintu bigoye kwakira, dore yuko yari anafite na tour yarariho arakorera indirimbo ze nshyashya. Ni tour niyo bita media tour, bivuze kuzenguruka ibinyamakuru bitandukanye, amaradiyo, amateleviziyo ndetse n'ibinyamakuru byandika kuri internet, kuri murandasi niko tubyita, ukagenda wamamaza ibikorwa bye. Rero iyo tour Afrique yahise ayihagarika, avuga yuko azayikomeza nyuma y'igihe runaka namara kumva yongeye kumererwa neza, kubera ko urufu rwa mukuru we rwari rumushegeshe, rwari rumutunguye, nyine cyari ikibazo gikomeye cyane. Yes, ikindi rero twasorezaho ni inkuru like ya Buravan we amaze igihe kinini yitabye Imana. Tariki 17 ni kuri uyu wa mbere, amezi 2 araba yuzuye neza Iva Buravan atuvuyemo. Ni umu legend yakoze ibikorwa bitandukanye, niyo mpamvu nk'abafana ba Iva Buravan abantu bagiye bamukorera amagroupe. Hari nka groupe yitwa Abeza ba Buravan yaje gufata umwanya igenda isura umuryango wa Buravan, n'umubyeyi wa Buravan, ubwo ni papa we ndetse na mama we, barabasura, dore yuko abenshi muri iyo groupe Abeza ba Buravan kubera kuba mu mahanga ndetse no kuba bafite izindi nshingano bari barimo, ntago babonye uburyo baza gushyingura Iva Buravan, ariko kuri wa mutima w'urukundo bari bafite Iva Buravan nk'umustar bafanaga, baje gupanga gahunda baragenda basura umuryango wa Iva Buravan. Rero niho haje gutangarizwa yuko album iheruka Iva Buravan yasohoye yitwa Ndaje izakorerwa launch, nubwo Iva Buravan azaba atakiriho. Ni igitaramo kizakorwa, kiriho kirategurwa uburyo iyo album izakorerwa launch cyangwa se izashyirwa ku mugaragaro. Iva Buravan agakora igitaramo, bakamukorera igitaramo kigaragaza nyine uburyo bagishyigikiye ibihangano bye, uburyo bagishyigikiye message yatangaga mu bihangano bye. Ibihangano bye byakunze kuba birimo inkuru z'urukundo, bikunze kuba birimo gushishikariza abantu gukundana, ndetse zifite message nyinshi zitandukanye, ariko zose ziganisha ku kugirira urukundo bagenzi bacu ndetse na societe muri rusange. Yes, iyo rero yari inkuru abantu bakiriye neza yo kumva yuko hari ibindi bitaramo biri gutegurwa bya Iva Buravan bizasohokeramo album ye ya nyuma yasize akoze, hanyuma bikamurikirirwa abakunzi be hirya no hino ku isi. Yes, iyo ngiyo yari inkuru yagaragaye muri iki cyumweru nayo. Yes, tukaba tunifuriza Iva Buravan kuruhukira mu mahoro, Imana kandi ikomeze imutuza heza. Twebwe nka The Trending 250 dukomeje kumwifuriza kuruhukira mu mahoro. Rero ni gutya turangije ku mihanda y'uno munsi, ngira ngo tugiye kubakurikirana n'ibindi bizaba muri kino cyumweru. Twebwe tuba turi alert, tuba duteze amatwi, tuba tugira ngo turi kubarebera utuntu turi special twabereye ku mihanda yacu. Rero niyo mpamvu tugize ngo tubasezere, hanyuma twongere duhure ku zindi videos. Reka tubasezere, mukomeze mu liking ndetse mu na sharing zino videos zo kuri The Trending 250. Thank you.